ndagira ngo dusome aho dukomeje kwiga, aho turi kwiga umugore wera cyangwa se umugore ukwiriye nk'uko ibyanditswe bigera bimuvuga, nk'uko turi kugenda tubisoma muri iki gitabo cy'imigani ya Salomo mu gice cya 31, aho twakomeje kugenda twiga duhereye ku murongo wa 10. Ndagira ngo dusome ku murongo wa 25. Bibiliya iravuga ngo imbaraga n'icyubahiro nibyo myambaro ye, kandi igihe kizaza azaba agiseka atacyitayeho. Rero aya magambo iyo ugerageje gusoma no mu zindi ndimi bagenda ubona bakoresha cyangwa se ugaruka kuri ibi ngibi nyine byavuzwe muri Bibiliya yera. Niyo mpamvu ntagiye gusoma izindi translations, ahubwo ndakomeza kugira ngo tugende tureba nyirizina niki twigiramo muri uyu murongo wa 25. Bibiliya iri kuvuga ngo imbaraga n'icyubahiro nibyo myambaro ye. Ijambo umwambaro riri gukoreshwa hano ntabwo ari ubwa mbere Bibiliya irikoresha iri kuvuga ku mugore. Bivuga ngo ni amagambo Imana yavuze muri Old Testament cyangwa se yavuze mu isezerano rya kera, ndetse ikongera ikaza kuyasubiramo mu isezerano rishya. Ndashaka ko dusoma no mu rwandiko rwa mbere rwa Petero igice cya 3. Ndashaka kubereka iki cyanditswe neza, uburyo Imana yongera ikagaruka ikakiemfasizingaho no mu isezerano rishya. Mu gice cya 3 ku murongo wa 3 Bibiliya iravuga ngo umurimbo wanyu we kuba inyuma wo kuboha umusatsi cyangwa kwambara izahabu cyangwa gukanisha imyenda, ahubwo ube uw'imbere uhishwe mu mutima, umurimbo utangirika w'umwuka ufite ubugwaneza n'amahoro, ari wo w'igiciro cyinshi mu maso y'Imana. Niba muri kubibona, aya magambo afite uburyo ajya gusa, ndetse cyane ndaza kugenda mbibereka uko agenda asa, uko Salomo yabivuze n'uko Umwuka Wera yabivugiye mu kanwa ka Petero. Ariko icyanditswe iyo tugaruka ku bagore n'imyambarire y'abagore, ndagira ngo mubanze mwumve ko ari ibintu cyangwa se ari ibintu byagiye biteza ubuyobe bukomeye muri iki gihe cya none, ndetse bikazana no kwibeshya cyane mu bapagani, yewe ndetse no mu bakijijwe. Ni ikintu kitagenda kivugwaho rumwe, ndetse kigenda kigorana bitewe n'uko gishobora gusandurwa nabi cyangwa se kikaza kugongana na kamere y'umuntu iyo atari kubyumva neza nk'uko Bibiliya ibivuga. Iki cyanditswe kivuga ku myambarire y'abagore, ndagira ngo muze kuba aware ko abantu benshi bagishingiyeho amadini. Murabizi amadini aba ashingiye ku myambarire cyane cyane y'abagore, ko y'abagabo ni makeya. N'icyanditswe ndetse bamwe bajya bumva nabi kugeza no ku kigero bagishingiraho agakiza. Ibi ngibi bifite ibice by'uko umuntu ashobora kubivuga, ariko hari nk'abo muzahura bitewe n'uko wenda utambaye nk'uko yambaye agatekereza ko udakijijwe. Nubwo inikot hari imyambarire ushobora kubona n'umuntu nyine ugahita wavuga ati uyu muntu uko byagenda kose yaba ari uwa kamere, ariko icyo nshaka kuvuga n'uko ntabwo ushobora gushingira ku myambarire ngo uhite ujya gutanga agakiza cyangwa kutagatanga. Nubwo ntari gushaka kuvuga ko agakiza n'imyambarire ntaho bihuriye. So muze ku maintaining your balance. Ndashaka kugira ngo mwumve gusa uburyo iki cyanditswe ari icyanditswe gikomeye cyangwa se cyo kwitondera nituza kuba turi kwiga. Muze kugenda mubyitaho cyane. Imyambaro kandi nanone ku mugore ni ikintu gikomeye
ndi kuvuga imyambarire mu buryo busanzwe I Petero yaravuga umwambaro wanyu wo kuba inyuma ndi guhera ku myambarire cyangwa se umwambaro w'inyuma kuko Petero wajya kuvuga ntabwo yavuze nka Salomo Salomo we aravuga ngo imbaraga n'icyubahiro nibyo myambaro ye ariko Petero we yabanje kugira ibyo ari fyutinga mbere yo gusobanura uyu mwambaro niho nshaka gufatira rero kugira ngo muze kuza kubyumva neza niba ngo uramutse kandi urebye mu miterere y'abagore ukajya wenda mu byo mu myambarire biri mu bintu bibatwara umwanya munini ndetse mu bintu bitaho cyane ku buryo nange vuga ngo ugiye downtown ushaka nko kugira ikintu ucuruza ukaba ukeneye amafaranga buri munsi kandi aza kenshi wajya gucuruza ibintu bijyanye n'iby'abagore amabijuteri yabo ibyo bambara kubera ko bashobora kubikenera inshuro nyinshi ndetse iminsi myinshi so rero ndakubwira ko ugiye unagenzura muri realite yuko abagore bateye hari n'igihe ushobora gusanga nawe ubwawe wigenzure ushobora gutekereza ibintu uri bwambare mbere yo gutekereza breakfast uzakoresha ugatekereza ukavuga uti ejo nzambara ibiki utaratekereza breakfast uzahereza abo mu rugo rwawe mbere yo gutekereza iby'abana bazambara cyangwa umugabo n'ibindi nyine ugasanga intekerezo zawe ucyumva ngo muzataha ubukwe ucyumva ngo hari ahantu mwenda kujya ibintu nyine nk'ibyo ngibyo ikintu cya mbere kigata kiza mu mutwe yiza mu mutwe kigata kiri imyambaro ubyigenzureho so rero ni ibintu bikomeye ku buryo Imana ijya kuvuga iby'imyambaro ikwiriye ikabanza ikarifyutinga ibyo ngibyo rero muri Old Testament ndetse no muri New Testament ibyo bintu tubibonamo rero uzana yo kwisuzuma muri ibi ngibi mbere y'uko mza no kujya mu cyanditswe nyirizina ubanze urebe kuri ku buryo uri umwambaro iyi myambaro Petero atangiye ashyutinga y'inyuma yo kuboha imisatsi y'inzahabu n'ibindi ngira ngo wenda n'abadafite igisobanuro gihagije kibi byanditswe wenda reka nkivugeho gatoya kugira ngo ninza kuza kandi kuvuga iby'umwambaro ukwiriye w'umugore wakijijwe muze kuba muri no kumva ariko nanone icyo Petero avuga agahangaha ndaza kugaruka cyane ku cyo Salomo yavuze niba ngo Petero avuga yaravuze ngo umurimbo wanyu we kuba inyuma ntabwo yaravuze ngo abagore ntibakambare ibyo tujye tubyumva neza ntabwo yari avuze ngo abagore ntibakabohe umusatsi murabizi ko nka ADEPR cyangwa n'andi madini ahita ashingiraho doctrine ivuga ngo umugore ntagasuke cyangwa ntakabohe umusatsi kuko anavuga ngo cyangwa wo kwambara izahabu cyangwa gukarisha imyenda ugasanga umuntu ntabwo asuka ariko yambaye izahabu ku kuboko cyangwa yambaye sheneti cyangwa yagiye kudodesha ikanzu urumva nuko utasobanukirwa mu by'ukuri ntabwo wahitamo kimwe ngo ikindi kireke uramutse Petero amutse yari kuvuga ngo ntimugasuke ubwo no kwambara yabera yibujije kudodesha imyenda imyenda yabera yibujije kukanisha imyenda no kuyidodesha kwambara nk'agashenete cyangwa akandi kantu k'umurimbo yabera yibujije n'ibindi bisa bityo ariko si cyari kuvuga ahubwo atangira agaragaza ko umugore ukijijwe hano yahuguraga abera atagomba gutekereza umwambaro we mu by'inyuma bigaragara ahubwo agomba gutekereza umwambaro uhishwe mu mutima aryo turibuze kuza kureba tukira ahangaha ndagira ngo nawe unatekereze ku myambaro ubundi yawe imyambaro ufite cyangwa se icyo udelightingamo ni umwambaro uhishe mu mutima cyangwa ni imyambaro y'inyuma urebe kuri quantity cyangwa se ubwinshi bw'ibyo utunze garderobe yawe nyine closet yawe uko ingana imyenda irimo ndetse muze no kuza kwitegereza mboneraho no kuri quality y'ibyo mwambara kubera ko usanga kenshi ushobora gusanga umuntu wambaraga modest umwaka washize uyu munsi yarabivugiye ukibaza aho gukura imbere kurasubira inyuma ni ikibazo so rero ibi ngibi mu byumve neza ubyigenzureho nyine ufite imyenda myinshi udakenera kuyambara n'ibindi
cyangwa ukaba ufite iyo wambara ufite motivasiyo ipfuye kugira ngo bakurebe cyangwa ubemeze uze kuza gutega amatwi neza ntabwo iki ngicyo ari cyo biri yivuga so rero hari nabo nsigaye mbona bambara ugasanga nyine ibyo twarwanyaga kera bigaragara ko ari imyambarire idakwiriye bya bindi biboshye bya bindi bigaragaza ibice by'imibiri ugasanga arimo n'abagiye bagira gute babigarura so ibi mbanje kubicaho mbiri shootinga kugira ngo bikubere nk'impamvu yo kwikebura wongereye muri karite y'imyenda yawe niba ujya imbere niba ujya inyuma ushobora kwambara modest ariko ukaba ufite n'ubundi ikibazo cyo kurunda myinshi n'ubundi nawe ugasanga ufite ikibazo cy'ubwibone impamvu bigutera ntagaruka kugira ngo Kristo ahabwe icyubahiro n'ubundi stili muri za modeste zawe ni ukugira ngo abantu bakomeze bakureba bakwiteho kuko utekereza ko byaba ari umurimbo kubera ko utumva neza umurimbo icyo ari cyo ha rero ba cyandiko twasomye cyo mu migani Salomo ari kuvuga ngo imbaraga n'icyubahiro nibyo myambaro ye ibi ngibi strength and dignity mu cyongereza Petro we abivuga yaravuze ngo ahubwo uwo murimbo ubu w'imbere uhishwe mu mutima utangirika ufite ubugwaneza n'amahoro ari wo giciro cyinshi mu maso y'Imana nta gushidikanya ko Salomo ari kuvuga ngo imbaraga n'icyubahiro yavugaga iki yavugaga the clothing of characters yavugaga umwambaro w'imyitwarire ntabwo yavugaga ibi bintu nko kuvuga ibintu biri outside gusa y'ingeso za Gikristo ni ukuvuga ngo izi mbaraga turaza kugenda tureba icyo yavugaga a meaning by imbaraga cyangwa se by dignity icyo yavugaga ni ukuvuga ngo izi mbaraga n'icyubahiro biraza kuza kuba ngo umwambaro we ni ukuvuga ngo nicyo Petero avuga akagisobanura ngo ni umwambaro uhishwe mu mutima ni ukuvuga ngo imyambarire y'umugore wera ni umwambaro uhishwe mu mutima ni umwambaro wo kwirimbisha ingeso nziza icyo twese tuze kugenda tucyumva ni ukuvuga ngo nicyo kintu yashaka gusobanura ahangaha avuga ngo imbaraga n'icyubahiro nibyo myambaro ye ni iki yavugaga iyi strength ni imbaraga uyu mugore afite zigaragara mu buryo butandukanye uyu mugore wera agomba kuba agenda azigaragazamo ni ukuvuga ngo ni imbaraga strength izi mbaraga ziri gukoreshwa ntabwo ari just muscles kuvuga ngo ni imbaraga zo gutera wenda nk'amatafari ahubwo ni imbaraga afite mu kwiringira Imana faithfully ni ukuvuga ngo ni uburyo akoresheje principles z'ibyanditswe byera ashobora kuba ya building up economy y'urugo rwe mu buryo bw'ubumana ibyo bikaza gutuma afacing cyangwa se adatinya future ni uburyo akoresheje imbaraga z'ibyanditswe byera abasha kubona social strength cyangwa se abasha gukomunikatingana n'abandi bantu bamuzengurutse kubera imyitwarire cyangwa se n'ingeso ze nziza ibyo bikaza gutuma yibonera dignity cyangwa se icyubahiro muri abo bantu ni uburyo ari strong in wisdom twari turi kubyiga ku murongo wa 26 ejo bundi hashize ni uburyo umugore aba ari strong mu by'ubwenge mu buryo abumbura akanwa ke mu buryo abasha gutekereza ibingibi bigatuma arusha abyambara nk'umwambaro ibindi bimoze kubyumva ni ukuvuga ngo ari strong wear izi mbaraga ni izi ari strong in wisdom ari strong socially ari strong mu trusting Imana ari strong mu kuba afite character cyangwa se imyitwarire yose y'ubumana ari strong mu busabane bwe n'Imana mbivuze mu ijambo rimwe
iri jambo dignity cyangwa se ngo icyubahiro aho ba translate nzi icyubahiro ni splendor uvuye muri Hebrew cyangwa se koze translation isanzwe nicyo wabona ni handi bavango ni nko kwibonera icyubahiro kivuye muri noble characters nuvango kubera izimbaraga afite sinzi ko muri kubyumva nuvango izimbaraga ndi kuvuga ni ukuba umuntu ari strong mwe murabyumva umuntu yafite imbaraga turavanga ari strong hey cyangwa se afite imbaraga hey ari strong muri byo nayimaze kuvuga hejuru mu kwiyengera imana mu kuba uzima bu glorifying imana mu bwenge n'ibindi n'ibindi noneho uku kuba ari strong muri izino areas cyangwa se muri izi noble characters biza gutuma ngo yibonera icyubahiro iki cyubahiro kikaba giturutse mu myitwarire ye yego uvango ntabwo ari kuvuga ngo digni cyangwa se icyubahiro nko kuvuga ko ari umudepite wenda bamutuye mu nteko cyangwa se nka byandi mujya ngumva bavuga ngo abagore ngo bafite icyubahiro ngo muri Afrika cyangwa se ubashwe muri Afrika naga ari byo turimo tuvuga umugore ufite imbaraga cyangwa se uri strong mu buzima bwo kubaha umwami ibyo ngibyo from that agakuramo digni cyangwa se icyubahiro nibyo tuzakomeza tujyanye tubibona mu mirongo ikurikira nko ku murongo wa 30 aho bavuga ngo ariko umugore wubaha uwiteka niwe uzashimwa by this bari kumininga digni nuvuga ngo umugore wubaha uwiteka niwe uzashimwa rero nizeye ko ahangaha turi kubyumva icyo turimo tubona nuvuga ngo nituzafara ngo imbaraga n'icyubahiro nibyo myambaro ye muze kumva imbaraga turi kuvuga izihe icyubahiro turi kuvuga ikihe kuko ndi kubona bari kugenda baza ari bashyashya ndabisubiramo kuko niho tugiye kugumya turebera nuvuga ngo ni izi mbaraga cyangwa se n'umugore uri strong cyangwa se ufite imbaraga muri areas za gikristo cyangwa se mu ngeso za gikristo twa turimo tubona zitandukanye noneho iyi miterere cyangwa se ukuntu ameze bikaza gutuma abasha kwibonera icyubahiro abantu bakamushima abantu bakamukunda nyine akabasha kubona dignity from that mu gihe abisi bo bajya gushakira icyubahiro mu kwigira aba feminist noneho bagatangira gushaka ama PhDs bagatangira gushaka ubwo ndi kuvuga gushaka impamyabumenyi zihanitse bagatangira gushaka amafaranga menshi batekereza ko muri ibyo ngibyo ari bwo bazabasha kubona digni cyangwa se bazabasha kubahwa ariko umugore wubaho uwiteka ibyanditswe byaryo biri kubivuga muri ubu buryo uzabasha kubona iki cyubahiro cyangwa se kikaba nk'umwambaro we n'ufite cyangwa se n'ufite imbaraga z'imyitwarire myiza cyangwa se ingeso nziza aha turi kubona ngo igihe kizaza zaba giseka nuvuga ngo uyu mugore bitewe nuko aba yakoze cyangwa se abafite ingeso zihuye no kubaha umwami mu gihe arimo nuvuga ngo niyo arebye ahazaza kubera ko aba yamaze gukora icyo twakwita nka human responsibilities cyangwa se ibikwiye kuba yakora nk'umuntu ibyo bituma abasha kuba yumva n'umunsi w'ejo atawe ufite ubwoba cyangwa se n'igihe kizaza yewe ndetse kugera mu iteka ryose kubera ko aba yumva yamaze gukora ibyo agomba kuba akora akiringira Imana mu byo igomba kubikora aha ni hahandi tuvuga ngo divine sovereignty cyangwa se iby'Imana ikora mu bumana bwayo ariko kandi nibyo twe tugomba kuba dukora so nuvuga ngo uyu mugore yameze gutya akaba yumva yamaze gukora ibyo agomba gukora byose asigara yiringiye umwami adafite gutinya ahazaza kubera ko umwami niwe ukora ibindi byose rero ntago abahangayitse ikindi muri ukuvuga ngo joy from nyine uyu munezero cyangwa se kuba igihe kizaza azaba agiseka afite umunezero atabyitayeho ni uko uyu mugore aba adahangayikishijwe n'ibintu byahangaha reka mbabwire muze kwisuzuma buri muntu wese aze kwijyamo ukore
tezi cyangwa se usuzuma ubuzima bwawe, uraza gusanga ibintu byinshi biguhangayikisha, uhangayikishwa n'imitako ndetse no gukanisha imyenda ihenze, ugasanga uri guhangayikishwa na teremusi zigezweho, na firigo zigezweho, what else? Amasorora agezweho, amamodera agezweho, n'ibindi n'ibindi. Muraza gusanga mu bintu ushaka kubahangayitsa ari ibyo ngibyo, ari amazu, inzu zajya kubamo, amakaro yayo, diriri, ibintu byinshi, ku buryo usanga ibigutera guhangayika ari ibintu nyine bisanzwe biri ornamento cyangwa se muvuga ngo ni imitako yo mu isi. So kubera ko uhangayikishwa n'imitako yo mu isi, biba byoroshye cyane ko uhangayika, aha niho uzasanga ufite ibibazo byinshi bihora mu ntekerezo zawe bidashira. Aha niho uzasanga unisuzume mu byo ukunda kwibaza cyangwa se uhangayika ubaza umugabo wawe, uzasanga uri kujya umubaza ngo ejo ubona tuzarya iki, n'urugero kubera iki kandi uyu munsi wariye, ariko kubera ko urumva nta sekirite ufite y'ahazaza, urimo uramubaza ngo bizagenda bite. Iri jambo ndi kuvuga ngo kuba azaba ari guseka mu gihe kizaza ntimuze kuza gutakaza impamvu yabyo, ndaza kuza kujya muri detail, ariko muze kujya mugenda mubigarura hano, ndagenda nanabigarura mbibabwiraho. Ntivuga ngo kubera uyu mugore aba yamaze gukora ibyo agomba gukora byose mu buryo bwose, bituma abasha kutagira ubwoba bw'ejo. Ariko uyu nguyu kubera ko ikizakubwira ko wowe watakaje intego cyangwa se utari kugenda mu mbago z'umugore wera, nuko uzasanga wowe uhangayikishijwe n'ibitakagombye kuba biguhangayikisha. Ibi ngibi nyine byo kujya wibaza kandi ushingira ku mitako yo mu isi. Yego, bya bibazo nyine babwiraga, ugasanga uhangayikishijwe n'imyenda mikeya, ugasanga uhangayikishijwe n'ibisuko bishyashya bigezweho, ugasanga uhangayikishijwe n'amashenete utambaye, ugasanga uhangayikishijwe n'ibintu byinshi bigiye bitandukanye. So rero ibi ngibi iyo biguhangayitsa, nikikubwira ko umutima wawe cyangwa se ibyo wowe wita umurimbo bitandukanye n'umurimbo w'umugore wera. Ibyo bigatuma uhangayika ariko utagakwiye kubuhangayika. Ibyo ngibyo nuko nguko bimeze nyine. Nibwo uzasanga abagore bahangayika cyane, ugasanga abaza umugabo w'ibibazo biterekeranye, ubona abana baziga gute, ubona ubuzima amaherezo yarahe, hese ubona njyewe nzambara igitenge cyangwa ikanzu nziza nk'abandi ryari, ugasanga ibintu biguhangayitsa, ibintu ubamo nibyo kwibaza hazaza, ndetse ikintu giteza umwuka mubi mu rugo rwawe, ugasanga ni ibintu biguhangayikishije by'uyu mubiri. Mugire Festine afunge mikrofone. Ugasanga ibintu biguhangayikishije ni ibintu by'uyu mubiri. So rero niba ariko umeze, ukwiriye kwihana, kuko ibibazo nyine birangwa mu bwoba no guhangayikira hazaza ni ibikwereka neza ko wowe udafite uyu murimbo w'imbere. Nyine icyo uri kwitaho ntabwo ari umurimbo w'imbere, ahubwo uri focusing cyangwa se uri kwita ku murimbo w'inyuma. Well, so rero uyu mugore wera we, kuko abazi ko yakoze assignment cyangwa se yakoze ibimureba byose akabikora neza, aba abyumva adafite igihunga cyangwa se igitutu cyo guhangayikira hazaza, aba yiringiye umwami w'improvision nabivuze, ko akaba yumva ko umwami ari ubasha guhira imirimo y'amaboko y'urugo rwe cyangwa se imirimo y'amaboko ye cyangwa se imirimo y'amaboko y'umugabo we. Rero izi characters cyangwa se ibi bintu bigomba kuranga umugore wera wakijijwe
ndagira ngo tuza kugenda dufata umwanya tubirebere muri zino areas of life zirindwi cyangwa se uburyo burindwi umugore agomba kudevelopa cyangwa se gushakamo uyu mwambaro ukwiriye w'igiciro cyinshi mu maso y'Imana. Ndabisubiramo, ni ukuvuga ngo ugomba kugaragara uyu mwambaro w'igiciro cyinshi mu maso y'Imana. Petero yavuze ngo yakoresheje amagambo awusobanura akavuga ngo ni umurimbo ngo utangirika, ngo ni umurimbo wuzuye ubugwaneza, ni umurimbo ngo wuzuye amahoro. Nuvuga ngo uyu murimbo uhishwe mu mutima w'igiciro cyinshi mu maso y'Imana. Ndashaka kubereka ibice bigera muri birindwi ugomba kugaragarizamo imbaraga, ahantu ukwiye kuba strong, ahantu ukwiye kugira imbaraga noneho ndetse imibereho yawe muri ibyo bice bigiye bitandukanye ikaza gutuma ugira dignity cyangwa se ugira icyubahiro ku buryo nawe uza kuza kuba wicaye useka udafite ubwoba bw'ahazaza kubera ko wakoze ibyo ugomba gukora neza. Rero ahambere nshaka ko tureba ni mu buzima buri spiritual life. Ikintu cya mbere nshaka ko muza kwitaho turi kureba muri bino bintu uko ari birindwi, ko ndashaka ko turamo bino bintu birindwi nihuta. Ikintu cya mbere muza kwitaho ni uko mumenya ko uko tugenda tubyiga wisuzume ndetse ugenda ufata application uyu munsi uze kureba mu buzima bwawe. Ikintu gishobora kukubera nk'ahindura cyangwa se kikakubera nk'imbogamizi yo kugenda usohoza kuba umugore wera wambaye imbaraga muri ibi bintu byose ni ukugenda upostponing ibintu ugasanga uvuga ngo ndaza kubikora nimugoroba, ndaza kubikora saa yine izuba ricanye, izuba ryacanye, uvuga ndaza kubikora izuba rirenze. So ugasanga umunsi wawe urangiye gutyo, hari igihe watakaje, hari umwanya watakaje, hari amasaha utabashije gukoresha neza. Nivuga ngo nituza kuba turi kwiga ibi bintu ndagira ngo muze kuza kwita cyane ku kumenya ko nitugenda tubyiga nibura ukwiye kugira icyo ubikoraho just today, uyu munsi. Ego ya mbere rero ni spiritual life. Nivuga ngo ahantu hambere closet ya mbere cyangwa se garderobe ya mbere umugore akwiye kuba ajyamo, umwambaro wa mbere ukwiye kuba ushaka kwambara ni umwambaro wo kubyuka ujya ahantu hafungiranye mu cyumba cyawe usenga. Aha ni ahantu ugomba guhishurirwa Kristo ndetse ugakuza ubusabane bwawe nawe, urukundo rwawe nawe rukazamuka. Aha ngaha nari nahavuze ariko nujya amasuremo muri kino gice ku murongo wa 30 bireba ngo ubutoni burashukana kandi uburanga bwiza ni ubusa, ngo ariko umugore wubaha Uwiteka ni uzashimwa. By this biri kuvuga iki? Biri kugaragaza ko niba ubutoni bushukana uburanga bwiza bukaba ubusa, nuvuga ngo ibyo washaka biri external, ubwiza washaka bw'inyuma ntabwo ari bwo butuma uzashimwa. Ahubwo biri kuvuga ngo gufyaninga Uwiteka, kuvuga ngo kubaha Uwiteka, nuvuga ngo ni uzashimwa. Ni umugore ufite imiterere, ufite ingeso, ufite imyitwarire, ufite ubusabane bwimbitse n'Imana. Ibintu mubyiteho cyane. Nuvuga ngo niba udafata umwanya wawe uhagije ukibyuka ahantu hambere ukwiye kujya gusura sigare drobe y'imyenda, ahantu hambere ugomba kujya gufungura ukwiye kuba ujya ahantu hiherereye ugafata umwanya wawe uhagije usenga ugana n'Imana. Bavandimwe, ikintu mukiteho, urebe ubuzima bwawe nk'umugore cyangwa nk'umukobwa wita cyane kuri devotion life yawe. Nyine urebe ukora devotion ni gute,
mbere yuko uza ku meeting umuntu ari wese, mbere yuko ujya mu nshingano zawe za buri munsi, nyine ubanza guhura n'umwami ukamufacinga mukaganira. Aha niho hantu ha mbere ukwiye kujya. Imana yabibwiraga Yerusalemu irimo ibivuga muri Yesaya 52, irimo ibabwira ngo ibyo kwambara umwambaro wundi. Reka mbasomere mwumve iki gice, murongo numba ni umurongo wa mbere. Haba ngo kanguka, kanguka wambare imbaraga zawe Siyoni, ambara imyambaro yawe y'umurimbo Yerusalemu umurwa wera, kuko uhereye none utakebwe n'uwanduye batazongera kukwinjiramo. Ndagira ngo mwitegereze uburyo Bibiliya igenda iri kuvuga uburyo ngo Yerusalemu ngo ihaguruka ngo ikambara, ikambara ngo umwambaro. Uvuga ngo uyu mwambaro bari kuvuga ahangaha muri kubyumva neza ntabwo ari imyenda yakanishijwe mu kubadozi cyangwa ahandi, ahubwo ni umurimbo w'umwuka, ariwo Petero yavuze uri utangirika w'igiciro cyinshi mu maso y'Imana. Ni umurimbo utari uw'inyuma. Rero ahantu hambere umuntu agomba gukenyerana imbaraga cyangwa se agomba kuba strong umugore wera, ni mu gusenga, ni mu gusabana n'Imana mu buzima bwawe bwa buri munsi. Umwambaro w'urukundo ukunda Kristo. Uko wambara rero uyu mwambaro ugenda ujyana ubusabane na Kristo, niko uzarushaho kugenda wambara umwambaro wo gukiranuka muri byose. Bizatuma wambara intwaro zose z'Imana, nk'uko Paul abyandikiye itorero ryo muri Efeso igice cya 5:12 kugera kwa 18. Abantu bose bazajya bagenda babona aroma cyangwa se iyi mpumuro nziza ukwiza y'agakiza, nk'uko tubisoma mu rwandiko rwa 2 Paul yandikiye itorero ry'Ikorinto igice cya 5:14, abagendaga avuga ngo turi impumuro. Bivuga ngo impamvu ndi kugenda nkoresha aya magambo, ndi gushaka kugenda ngo ngende mpompiyaringa ibyo twe tugenda twita imyambaro cyangwa se aroma. Bivuga ngo Bibiliya ntabwo iri kugusaba ikindi, iragusaba ko uspendinga cyangwa se umara umwanya munini ku mavi usenga, kugira ngo ubashe kwibonera cyangwa se kwera imbuto zo gukiranuka. Izi mbuto zo gukiranuka nizo tubona nyine mu Efeso. Noneho uze kuza kugenda ugira sweet aroma, nuvuga ngo ni nk'umwo, ntabwo umubavu w'inyuma bimwe mwipuriza nyine abantu bagenda bashishikira cyane, ntabwo ari ibingiri biri guhamagara kuba ufite, ahubwo urasabwa kuba ufite uri impumuro nziza, nuvuga ngo iflowing cyangwa se iva muri soul yawe, kubera ko wuzuyemo urukundo cyangwa se ubusabane na Kristo. Nuvuga ngo kusabana na Kristo niko uzarushaho kubera impumuro nziza abakuzengurutse, niko uzarushaho kugenda urushaho kuba mwiza mu mirimo yawe yose. Nuvuga ngo niba ubyutse mbere yo gukora ibindi bintu byose, rwose gerageza wambare uyu mwambaro, ubanze seeking the face of God. Nuvuga ngo ubanze ushake mu maso h'Imana. Muri Zaburi 63 ku murongo wa mbere, Bibiliya ivuga amagambo meza nkunda. Zaburi wenda mushije kubona kanya mwayisoma neza. Dawidi yaravuga ngo Mana ni wowe Mana yanjye, ndazindukira kugushaka, umutima wanjye kugira inyota, umubiri wanjye gukumbura mu gihugu cyumye kirijwe n'amapfa kitagira amazi. Iyi ngiyi ikwiye kuba aiba intego yawe mu buzima bwawe. Mu comparing uyu munsi ndashaka ko tugenda tureba ku bintu biri practical, namwe mukore evaluation y'ubuzima bwanyu. Urebe umunsi wabyutse ugafata umwanya wo gusenga minota 30, ugafata isaha usenga ukinjira mu mirimo yawe. Ndashaka ko uzakora evaluation cyangwa se uzisuzuma ukagenzura uburyo ubikora ibyasigaye n'umutima ubikorana, uzabigeranye n'igihe wabyutse wirukanka ntubona akanya ko gusenga. Ndagira ngo niba turi kwiga bavandimwe tujye tugira application, nyine uzakomparinga iyo minsi yose uyu munsi cyangwa se ejo, ubwo na mini ejo uzatangire ubikora, urebe uburyo ugwiza imbaraga za buri munsi ndetse uko usabana n'umwami
agakomeza kuguhereza the hope of tomorrow, nawe agakomeza kuguhereza kugira ubushizi bw'amanga bwo gufacinga cyangwa se bwo kuba udatinya yewe ivini na hazaza. Ahandi hantu hakabiri, mugore wera akwiye kuba ashyira imbaraga cyangwa se agwiza imbaraga ni mu buzima bw'umuryango we. Nibango ukwiye kuba udevelopa cyangwa se uba umugore wambaye uyu mwambaro wo kwita ku muryango wawe, wo gukunda umuryango wawe. Nibango aba bantu ni bugomba guha imbaraga zawe ukabinvestisamo ukabagokera cyane. Ndi gutekereza kuri iri jambo mvuze ngo kugoka, ndagira ngo uze tuza kwibaza naho twisuzuma, ese koko wakubaza, ndavuga ku bashatse yewe n'abandi, ujya ugokera urugo rwawe ku buryo nyine umutima wawe ushaka kuguhamiriza kugoka? Kugoka ntabwo ari ikintu ntekereza ko ari terime nziza muri kumva, bivuze ngo umuntu yagokeye urugo. Nivuga ngo ni igihe umuntu aba exhausted, nivuga ngo agakoresha imbaraga ze zose ndetse akazikoresha ntacyo yitayeho. Nawe ukagwiza imbaraga zo kugokera urugo rwawe, ukagokera umugabo wawe, ukagokera abana bawe, ukagokera umuryango wawe, n'abakobwa mutaza gutekereza ko muri outside. Nango mwese mufite umuryango, umuryango wa Kristo cyangwa se itoro ry'Imana, nyine ukagoka ukaba exhausted ku buryo niyo nta n'umuntu wabashe kubinota isinga ngo abashe kubibona. Ukomeza kuguma mu cyanditswe cyo mu Bakolosayi 3:23, ugatekereza ko uri gukora byose kubw'umwami utari kubikora ku bwawe. Tuvuga ngo utekereze niba koko wirimbisha cyangwa se ubyuka ushaka kugokera umuryango wawe, ushaka gushaka physical food cyangwa se ibiryo bisanzwe. Yewe tubona ko muri iki cyanditswe bibiri igaragaza ko uyu mugore agoka ajya no gushaka imyambaro akayohera abo mu rugo rwe. Nyine utekereze niba koko uri mu bantu bagoka bakagwiza imbaraga muri ino area. Ubu turi mu gihe usanga abantu bamo bintu biterekeranye, ari uzasanga niba umara nko gukoropa ugahita ujya kuryama, ukaryama mu ntebe ukabwira umugabo uti ngwino ubyuke uzuherure unjyane kuryama, kakuryamishwa mugati ibindi byose byo gutekanye nawe byiteho. Nyine turi mu gihe usanga nk'iri jambo ryo kugoka gutekereza ko uri umugore ukwiriye kuba strong mu gihe ugoka ushaka ibyo kuguteka ubyo byikomplikamo, ari ukuntu nyine usanga turi mu gihe umugore ashobora guteka kubera kudashaka no gutekereza no kubyo ari buteke. Ejo ukabahereza umuceri, abantu ugasanga abana barwaye beriberi mu rugo, watekereza cyane kugira ngo utavunika ugateka kawunga ukabareka nteka ibijumba. Nyine reka mbabwire, you have to be creative, ndetse n'umwete wawe wose no kubishishikarira no kubigokera, not only ibyo uteka, quality ibyo uteka, ndetse hano hazamo no kuba uhirimbanira kubishaka. Nivuga ngo mu buryo buri muri boundaries zawe, umugore wera agomba kwinvestisa, kugira imbaraga, kwirimbisha, agoka, agokera umuryango we. Bavandimwe, ndagira ngo mwite cyane kuri uyu mwambaro. Bibiliya igenda ibigaragaza ivuga ngo umurimbo wo mu mutima ntabwo bitandukana n'iby'umwuka, yaravuga muri Galatians 5:22, aho Bibiliya ivuga iby'imbuto za mwuka, umurimbo w'umwuka. Nababwiye ahavuga ngo ni spirit, nyine ni kindness, ni goodness, mvuga ngo kugwa neza, kugira neza, mvuga ngo kugira neza kwawe kwa mbere. Uyu mwambaro ukwiye kuba wambara wa mbere, ugomba kuba wambara mu rugo rwawe, ugirira umugabo wawe neza. Ibyo ngibyo biri hano mu Migani 31, nayo ngira ngo twarayibonye ngo ahora bagirira neza, sinatwe twabigeraho, ariko birigaragaza ko ahora agirira wo mu rugo rwe neza, ahora bagirira neza, ni kindness, ntabwo ni
goodness nango uyu mwambaro ukwiye kuwambara kwe kuwambara ugira imbaraga cyane ushyiramo umwete mwinshi mu kugoka ugokera urugo rwawe bavandimwe bavandimwe ndabahugura ndabinginga muve mu bintu nyine biri muri iyi si y'ikigihe iri feministic aho dusanga nyine umugore ashaka gukora akantu kamwe tubiri naba akora nk'ucunganwa n'undi muntu ugashaka kubikora umugabo wabaje kugira ngo abone ko hari ibyo wakoze nyine ukabumeze nkaho uri umuntu uri gutera ibiraka mu rugo rwawe bibintu mubyiteho cyane usanga utakutababaye cyangwa subabaye utaka ukexageratinga fo nyine kugira ngo ubone attention nyine hari ibintu ngira ngo mutekereze neza I'm not nago nyine ndi kukubwira ngo ubitekereze kubandi uje muri areas zawe mu rugo rwawe bibaze niba ugoka niba witanga niba urwitangira nyine mu buryo bwari bwo bwose niba ukoresha imbaraga we investing zimbaraga uzifite ahanga ikindi kintu navuga cya gatatu ni muri financial life nayo kandi y'urugo rwawe ndetse n'ahandi hose ahanga navugamo ibintu bibiri by'ingenzi ni uburyo umugore agomba kudevelopa biblical principles cyangwa se amahame y'ibyanditswe byera mu kumanaginga cyangwa se mu kwita ku mutungo w'urugo rwe ndetse akagira imbaraga cyane nyinshi agwiza mu buryo akoresha amaboko ye ariko amaboko ye akayakoresha mu bintu bitabangamira inshingano ze zindi z'urugo ibi bintu byawe ko ari bibiri mu byiteho ntabwo ni uburyo umugore agenda uko agenda yiga ibyanditswe byera bimwigisha kuba simbo cyangwa se guca bugufi bimwigisha kwicisha bugufi bimwigisha uburyo akwiye kumanaginga ibyo mu rugo rwe nyine umugore yiga kumanaginga ibyo mu rugo rwe n'ibyo umugabo we yamuhaye akabimanaginga neza ugasanga rwose kubera management ye nziza ishingiye ku byanditswe byera urugo rwe nta kibazo rufite nkango umugore ugomba kwirimbisha no muri buno buryo uburyo wiga gukoresha finance cyangwa se n'umutungo wo mu rugo rwawe ukabigisonga cyiza ukabigisonga cyiza cy'iby'Imana ibaha ukamenya igihe cyiza cyo guhaha yes ukamenya ahantu heza ho guhahira ukamenya niba mu gitondo hari abantu babazanye imboga za makeya ukamenya niba harimo n'aba batabizi nyine bavandimwe ibintu turimo twiga ntimujye kure cyane dot gofa mutekereze ko ari ibintu by'ikigiriki cyangwa ibindi mutekereze ko ari ibintu bihura n'ubuzima bwacu bwa buri munsi niba utazi aho bahaye imboga za make ukaba utazi aho bahaye ibitoki bya make ukaba utazi aho wahahira ibijumba bya make n'ibikinga uri mu iyo mibare aba ari byo bintu uri gutekereza urebe uburyo ushaka gukoresha finances nkeya niba umugabo wawe agusigiye 15 undi bakamusigiye 15 wowe ukayamara mu munsi umwe undi akayakoresha iminsi ine ni ukuri harimo ikibazo muri wowe ukwiye gutekerezaho neza cyane ugasanga ngo njye sinjya mbimenye ukumva wagira ngo ni ikintu uri kwirata ntumenye ko umeze nka ka kana kitwa Garoza kakundaga gukina mu ishuri niba ngo ibi bintu mugomba kubyita ukamenya management ukamenya niho uragurira imyenda ihendutse niho uragurira imyenda ihendutse bitagoye bino bintu mubyiteho management cyane ukwiriye ibyo ndi kuvuga rero ari wowe batse bihuriye n'ibyo turi kwiga nuvuga ngo icyo twise imbaraga nababwiye ngo ntutekereze nk'imbaraga zo guterura iminuza imifuka ahubwo mutekereze ko ari strength cyangwa se uburyo umuntu agenda agwiza imbaraga z'ibyanditswe byera akazegeresa cyangwa se akagenda azigaragaza mu buzima bwe butandukanye bwa buri munsi ibi nibyo ndimo mvuga ahanga rero muri financial life nawe ugomba kuba ugaragaza ubu bwenge cyangwa se izi imbaraga cyangwa se iyi wisdom niba ngo ubitewe ni na principles z'ibyanditswe byera ugenda wiga ukagenda ubishyiramo hano niba ngo ikindi ni ugukoresha amaboko yawe ukambara uyu mwambaro ukagira nyine ibitwara byiza cyane ahangaha ni igihe ureba inshingano cyangwa se ibyo wakora bizana finances mu rugo ariko bitabangamira za nshingano zawe ibi ngibi mugende mubyitaho cyane
nabyo ni ingenzi cyane uburyo wafasha urugo rwawe ukarufasha mu buryo buri mu byo ukora ushaka kubikora mu rugo ushaka kuboha ushaka kugira gute bikazana finance cyangwa se aho twabonye ko ngo agenda nezezwa no gukoresha amaboko ye ngo akagura ngo akitegeze umurimo akawugura akubwa inyungu ivuye mu maboko ye ibyo biri kumvikana neza ko nyine no muri finance z'urugo umugore akwiye kuba a playing a role cyangwa se akwiye kuba bigiramo uruhare rukomeye cyane. Ikindi twavuga hano uyu mwambaro cyangwa se bikwiye kuba bibera umugore wakijijwe umwambaro ariko umwambaro uhishe mu mutima ni uburyo akwiye kuba a developer ndetse even physical strength. Ni ukuvuga ngo ibintu byose turimo tuvuga kugira ngo bibe bikunda mu buryo busanzwe ni uko umuntu akwiye kuba afite imbaraga zo kubikora. Ibyo twavugaga buriya reka mbabwire ikintu dukwiye kwiga kandi tukakimenya. Iyo twubaha Imana twubaha Imana mu mibiri yacu. Bibiliya bivuga muri mu Bakorinto Paul agendaga agaragaza iby'imibiri akagenda avuga ko umubiri ni urusengero akagenda avuga ko I mean by me ibyo ndivuga mvuga umubiri ndavuga iyi ngando nyine dutuyemo. Ahangaha ni iki nshaka kuvuga ndashaka kwerekeza ku kintu cy'uko ntabwo uzabasha gukora isuku yo mu rugo ntabwo uzabasha gukubura ntabwo uzabasha kubyuka ngo wite ku bagiye kubyuka kare bagenda mu kazi ntabwo uzabasha kubyuka ngo wite ku bana ntabwo uzabasha kubyuka ngo utegure ibyo mu rugo n'ibindi ntabwo uzabasha gukora amasaha 12 ufite umubiri urwaye cyangwa se udafite physical strength cyangwa se udafite physical life. Ruvuga ngo iyo mwitegerejemo hano muze kureba neza mwese muze gusubiramo muri kino gice nyine kuva ku murongo wa 10 ijambo imbaraga cyangwa se amaboko mu buryo buri physical rigarukamo inshuro zirenga 8 ndimo ndeba. Ruvuga ngo naho bibiliya igenda igaragaza uburyo umugore yactinga wivu nyine n'amaboko ye cyangwa se n'imbaraga zisanzwe kubera ko nyine ibyo ukora byose byaba ari gutegura amafunguro byaba ari kugira imbaraga zo kubyuka n'ibindi uzasanga nyine you need physical strength. Nuvuga ngo rero muri areas cyangwa se mu myambaro nyine nawe ugomba kuba ushishikara kwambara nuko ukwiye kwitoza kutaba umunebwe. Nimvuga by kutaba umunebwe bibiliya itwana inshuro nyinshi kutaba abanebwe cyane cyane n'ubundi Salomo yabivuze hano mu gitabo cy'imigani cyo cya gatandatu murahazi cyangwa mwarahasomye ari kugenda agaragaza iby'umunyamute uburyo ntacyageraho. Turi kwiga ubwashize mwagiye musoma ibi byanditswe by'abanyabute mureba uburyo ntacyo umuntu abasha kugeraho iyo ari umunyabute. So rero ndagira ngo mukomeze mubitekerezeho neza ko mu byo ugomba kwambara you have to clothe yourself with physical strength. Nango ukwiye kwambara n'imbaraga zisanzwe z'umubiri ku buryo izi virtues zose cyangwa se iyi myitwarire yose turi kubona ntuze kuza kubishyira mu mwuka kuko tuzabisohoreza mu mubiri kandi uko tuzakubona uri kwitwara nyine biba biri kugena nyine strength of the ibitekerezo by'umutima wawe cyangwa se ibyo wifuza mu mutima wawe uzabasha kujya implementing. Benshi muri mwebwe cyangwa se bamwe muri mwebwe ushobora gusanga ugira wish cyangwa se ugira kwifuza ukabumva ukuntu urugo rwawe rwamera kumva waba ufite utuntu twiza kumva ufite iyo wabikoze kumva ufite iyo wabikoze kumva ufite iyo wabikoze ariko ugasanga nta rugi ukora kubera ko ufite ubunebwe cyangwa se nta physical strength ufite. Rero ibi ni ibintu byo kwitaho cyane. Ikindi kintu cya gatanu navuga nicyo twita mental life. Nuvuga ngo mental cyangwa se ubuzima imitekerereze yawe ndi kuvuga mind cyangwa se ubwonko bwawe. Biri dusaba gukundisha uwiteka reka masome mumbe. Gukundisha uwiteka imitima yacu yose muri Luka ndumva igice cya 10 umurongo wa 27. Biri avuga ngo
aramusubiza ati ukundisha Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'imbaraga zawe zose n'ubwenge bwawe bwose kandi ukunde na mugenzi wawe nk'uko wikunda. Iki cyanditswe nari no kugisoma kuri ntuza mvuyeho ya physical strength, kuko Bibiliya iyo uvuze ngo ukundisha Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose heart, murimo murabyumva ngo n'ubugingo bwawe bwose nabwo buravuzwe, imbaraga zawe zose n'ubwenge bwawe bwose, by this nimo mvuga mind. Rero ahangaha icyo tugomba kureba nuko tunamenya neza ko tuzatanga Imana izatubaza icyo twakoresheje imind yaduhaye. Kubera iki? Bibigaragaza ko turemwe nyine mu ishusho y'Imana. By this nuvanga Imana yaduhaye ubushobozi bwo kwanariza, bwo gutekereza, yewe ndetse no kuba dushobora guhanga ibindi bintu bigiye bitandukanye. Mwagiye mugenda mubibona mu buryo busanzwe, abantu baba bafite, uzasanga abagore babo bashyira uduseke n'utuntu tw'uduhangano, uzasanga yatekereje akagira ikintu gishya yiga mu buryo bwinshi bugiye butandukanye. Bibiliya dusaba gukoresha mind zacu. Nuvuga ngo ikibazo kwe no kubona no kwibaza n'aka kanya tugera kuri ikintu cya mind, ugomba kwibaza n'iki kintu ukoresha nyine umutwe wawe ukoresha gute? Umunota wawe wa buri munsi ukoresha uri gutekereza iki? Ibintu mubyiteho cyane. Ibi bintu ikintu cya mbere kugira ngo umuntu abashe kugira uyu murimbo utangirika, uyu murimbo w'igiciro cyinshi mu maso y'Imana, uyu murimbo w'imbere, nuko agomba kwiga gukoresha ibitekerezo cyangwa se mind ye cyangwa se ubwonko bwe mu buryo bwo kubaha Imana. Ugafata umwanya uhagije wo kugaburira ibitekerezo byawe ijambo ry'Imana, urisoma, uryiga, urimemoriza ndetse uyifata mu mutwe, kubera ko Imana nicyo kintu yaduhereye iyi mitwe dufite. Bavandimwe, ndabizi neza ko hari benshi usanga nyine atekereza ko nko gufata ibyanditswe mu mutwe ari ibintu bitamureba. Kuba umugore atajya kuri parapeti ngo yigishe biravuze ngo nagafata ibyanditswe mu mutwe, kuko azabikoresha abwiriza abandi. Kubitekerezaho, kubimeditaho, kubyibazaho, kubyanariza ndetse akanabaza. Ibi ni ibintu nabyo byo kwitaho cyane bavandimwe. Mwitonde cyane, wibaze ikintu nyine ukoresha mind yawe. Ugomba kubikoresha ibitekerezo byawe utekereza ese n'icyo umugore akwiye gukora mu itoro. Ni ibintu byinshi byo gutekerezaho hano. Ugomba gutekereza, ugasenga ndetse ugatekereza, ugaplaninga buri kimwe cyose mu rugo rwawe, mu itorero n'ahandi. Abantu mugomba gukoresha imitwe yanyu, ibitekerezo byanyu mu gusoma ibitabo, mu gusoma amabiyogarafi agiye atandukanye. Nyine ndabahamagarira to clothe yourself cyangwa se kwambara n'imbaraga nyine with the strength of the mind. Nuvuga ngo izi mbaraga z'ibitekerezo, kuba umuntu ari umuntu ufite ibitekerezo byuzuyemo ijambo ry'Imana, byuzuyemo ibyanditswe byera, byuzuyemo gutekereza principles z'ibyanditswe byera mu buryo bugiye butandukanye, nyine atari ukuzuzamo za series zigezweho za Papa Sava, za episode zaho ugasanga nguzingo episode y'impanga igezweho ariko ntaguzi aho icyanditswe naho tugeze muri church twiga, nta nubwo wigeze ugira n'igitabo usoma. Aha ni uzasanga abagore benshi muvuga ngo ntitwarashatse abashatse, ugasanga wowe wagira ngo devotion ntikureba, wagira ngo kwiga ibyanditswe ntibikureba, uheruka kubaza ikibazo umugabo wawe mugiteretana kugira ngo umwereke kusoma, ariko uyu munsi nta kintu kimubaza. Nyine ibintu byose mugende mubye examininga kugira ngo urebe niki kintu mu by'ukuri ukoresha mind yawe, niki kintu uyifidinga, niki kiyuzuye. Kubera ko vraiment uko uzarushaho kugenda wuzuza intekerezo zawe ibyanditswe byera, bizagenda byinfluensa characters zawe n'izindi zose udisciplina cyangwa se ugaragaza. Nuvuga ngo nyine umuntu wese ukwiriye kuba strong, kugira imbaraga z'ubwenge bwuzuye ibyanditswe byera, byuzuye ibitabo bivuga ku buri
kumugore wera kuri principles z'ibyanditswe byera nyine mugagenda musoma ibintu bijye bitandukanye nyine bavandimwe ndagira ngo mbaje cyangwa se mbatera umwete wo gutekereza bino bintu mu buryo bukwiriye kandi mukagira icyo mubikoraho. Well, iki ni kintu cya gatandatu navuga nuko umugore wera wese akwiye no kudevelopa cyangwa se kugira imbaraga zo mu buzima busanzwe buri social rwango niho uzasanga niba ibyo twabaze kubona spending a time yawe n'Imana spending a time yawe mu rugo ibyo ni byiza ariko ukwiye no gusettinga igihe cyawe ku ruhande ushobora guhuramo n'inshuti cyangwa se abavandimwe ariko bizera ndavuga babagore bera muhura mukaganira ibyo gucyahana ibyo gufashanya ibyo kwigishanya ariko ibintu bizima Bibiliya irabivuga mu migani 18:24 abivuga ngo inshuti nyinshi zisenya urugo ariko haba inshuti iramba ku muntu imurutira umuvandimwe icyo nshaka kuvuga ni iki nago ndi kuvuga ikigare muze kwirinda mu cyanditswe mwumvye iki nago ndi kuvuga ikigare ahubwo ndi kuvuga sinzi nawe uri kunyumva aha nago ndi kuvuga ikigare cy'abantu benshi ahubwo ndi kuvuga inshuti wa muntu mushobora kuba musurana wa muntu mushobora kuba mugendererana ariko agufasha mu buryo bwo kugucyaha cyangwa ndako yabwira nyine ari igihe usanga mu bintu by'ibigare ariko ugasanga nyine ni ibintu bifatiye hejuru si ntabwo ari ubu okay hari abafata amaplikasiyo atandukanye yose ari yandi biblical ugasanga nk'umuntu ngo ngiye ngo nabonye ngo ahanga kwinjira ngo biragoye ngo ari bango ntabwo yabasha kwinjira ngo mu bandi bagore ukibaza n'umuntu ukuntu ashaka kubinjiramo bikakugora noneho ugasanga abandi nabo wenda ni ikintu cy'ikigare cy'icyuka kiraho ngaho ariko iyo turimo tuvuga ntabwo ari ishu y'agahararo ahubwo turi kuvuga ya kwa kundi uba ugomba no kugira nyine ntabwo none ugomba kuba uri enclave nk'umuntu bakukirwa kandi ufite abavandimwe muri Kristo ufite umuntu mushobora kuganira akakugira inama niba hari icyo utazi akagufasha niba hari icyo mugafashanya mugakomeza guterana umwete wo kumenya Kristo ni ukuvuga ngo ibi nabyo ni ikintu cy'ingenzi ku mugore wera you have to build your strength here muri social life yawe nyine ukareba ni bande bantu cyangwa se ninde muntu hari abantu nyine mushobora kuba mugendererana mushobora kuba mufashanya mushobora kuba mwungurana muri bene data kugira ngo ibyo nabyo ni ngombwa kandi ni ingenzi cya gatandatu wenda navuga cyangwa icya karindwi sinzi ko twabyanditse yego ni icya karindwi icya karindwi ni professional life nuvuga ngo umugore wera nanone mwagiye mubibona muri za nyungu ubukora cyangwa ibintu ubukora niba uboha niba ugira gute nabwo umuntu akwiye kuba agira imbaraga mu kugenda ashaka gukora ibintu bye mu buryo buri excellent nuvuga ngo yaba ari akazi uri gukora ukakanoza ka kandi twavuga katabangamiye inshingano zawe z'urugo kandi kabasha kugufasha mu buryo bw'urugo muri finances z'urugo umugore akwiye kugira umwete wo gushaka gukomeza kuba update ari ukuntu mujya mubibona usanga n'umuntu kubera ko ngo yashatse kubera ko wageze mu rugo kubera ko wenda wabyaye kubera ko nyine uri umugore ukumva umeze nk'aho nta n'ikintu na kimwe ukwiye kubuza nyine ku buryo nta kintu na kimwe umenya wabaye nk'umuntu wasubiye wenda mu kinyejana cya mbere nyine ibi bintu mubyiteho niba ukora akazi ukwiye kukanoza ukwiye kuba uri umuntu umenya ibyo ukora ukwiye kuba uri umuntu utari wa wundi ujya kuba ikibazo niba ari ibyo ukora ndabizi ko abafite ibyo bakora niba ukwiye kubikora neza niba ari ufite ibyo ukora wikorera nabyo ukwiye kubikora neza nyine kubudinga ni imbaraga muri side so rero ibyo navugaga rero kugira ngo mbihuze n'ibyo twatangiraho kugira ngo nsoze abona amasaha yarenze ni ibi ngibi nuvuga ngo
izimbaraga n'icyubahiro cyangwa se uyu mwambaro uhishwe w'igiciro cyinshi umwambaro wo mutima turimo tureba ruba ngo ni iyi miterere cyangwa se iyi myifatire nimo mbereka ibintu birindwi bigera muri birindwi umugore agomba kuba afitemo imbaraga ari strong ugomba kuba ufite izi mbaraga ziri inna ruba ngo zituruka ku bumana ariko ntabwo ndi kuvuga physical nakomeje mbisubiramo ruba ngo ni uburyo uba ibyanditswe byera bigavaninga cyangwa se biyobora ubuzima bwawe muri zira area zose nagendaga mvuga mu buryo ukomeye mu gusenga muri relationship yafitanye n'umwami uburyo ukomeye mu kwita ku rugo uburyo ukomeye mu kwita ku muri mind cyangwa se mu buryo ugaburira mind yawe byanditswe byera uburyo ukomeye mu buryo buri finance ubasha kumanaginga ibyo mu rugo rwawe neza uburyo ukomeye mu buryo buri physical uburyo ukomeye muri social life uburyo ukomeye muri professional ibi ngibi byose rimwe ngiye ndavuga ni uburyo umugore akwiye kuba afite izi mbaraga ibi bintu kuba umeze neza muri izi areas zose biguhereza dignity cyangwa se icyubahiro noneho ndetse bikaguhereza na security yahazaza nuvuga ngo nturi umuntu uri gutinya nturi umuntu ufite fear aho kuko uteke wamaze gukora ibyo ugomba gukora byose ugasigara usenga uharira imana the rest ugasigara usenga uharira imana ibindi byose bavandimwe rero sinzi niba hari ico wize muri uno murongo ariko mugende mutekereze buri wese yihe umukoro urebe uburyo umeze muri zino areas twarimo twiga urebe niba hariyo niba hari ukwiye kudevelopa imbaraga niba hari ukwiye kugwiza imbaraga nyine kugira ngo ukomeze urusheho kwita ku rugo rwawe mwamabane n'imitima yanyu.